cyangwa se no mu buzima busanzwe kariho. Murakoze amazina ngiye kubagezaho umuvugo witwa ibyo nabonye ibyo ntibikwiye. Mu myaka mike y'amazaku ku isi no ku isano duhuje abanyarwanda indangagaciro n'umuco wacu reka tubivuge tudaca hirya. Ibyo nabonye ibyo ntibikwiye. Umwana watwise amezi 9 ukajya kugisuka nasenga itimana mfashe ndakwinginze isaha yagera ukaruhuka umuziranenge akagera ku isi. Sinkenga ibyo ndabitinya sinabeshya kuko ndasenga. Ese uwo mwana uje mu muryango ntihari hakwiye kuvuzwa impundu. Ibyo nabonye ibyo ntibikwiye. Abagukeza ikintu wataye imbyaro 5 nta muhungu si ukumwitabye ukagenda ubigenekerezo wo kubyumva. Ubwo umwana agatangira kujya mu kaga ndetse nawe bitumbaye ncike ubwo ukamuteteza bigatinda utanatinya kuri bitindaya nandi mazina ari kuzasoma. Nawe ugatinya bagatishura akajya guhana ahandi bamusambanya bagashoka ko atigeze abona mazakibyeyi. Ibyo nabonye ibyo ntibikwiye. Umuhungu bavukana ukamutunga ukamuteza kuri mitware ngo aha namubonye incungu ngo n'umukobwa n'uw'abandi. N'ukuri rwose ibyo ntibikwiye. Sigaho kwicara ku muco w'icutiri w'umucakara w'umucuko no guta umuco kandi rwose ibyo ntibikwiye. Uwo muco gucengeza no kumwari agomba gucitiriza amashuri ubwo akicara ku muco abasaza bari mu macenga yacogora ntacungwe yateshuka mu gahunda ubwo birakwiye ko kubatenya n'ubundi tuvugane n'abantu ibyo ntibikwiye. Umuco wacu turawukunda ariko kandi ntuducenga guta umuco byaba ari ugucumura kubona akazi ubwuzuzanye bityo natwe tubone byiza. Munyemerere ncitse inganzo murakagira abana nibatunga murakagira inka n'ingoma murakagira yewe n'inkoni murakoze murakaramba. Yari umusizi siguzaho usiga mwese w'abasiganuza bamuzira.